Agatsinda turazigira. Subiza amaboko inyuma ngo usange inkoko ziringaniye. Yayitera imfura kuganya Kongeresi y'ukanyagwa. Yaturutse Rwamagana bayita Rusesamyuga. Yaturutse Gatanga iyacu mukeri irusha umukenke kwera irasa n'inyana za Rubunduka. Ntabwo yabonye imitsingi tuve wenyine, nawe ikigayi tuve nk'urwawe wakwishima rero uti bamuherekeje amashaka. Iyo wenyine rero gusa hanyuma nk'ukora ngewe kuba nkunda ntizankunda ryari bo ukagenda ukamuherekeza bigahaniramo bigahaniramo. No wavuze ngo ese ngo urubyiruko rw'iminsi turi kunywa inzoga n'itabi, ese urongera uragaruka ngo wowe ngo impamvu ushobora kuba wanywa inzoga kuba wanywa itabi ngo ni uko ukuze, ese ni ngo itabi ni ryiza ku mubiri w'umuntu? Ihangana aho ngaho. Kera itabi by'ibikamba namwe mushaka bakita nibyo. Hari itabi munywa ririya bacuruza muri butike maze mugashyiraho warangiza rero ugafata mitsingi cyangwa byeri Akose wa mugani yenda tunagana nenda no kumusozo ikiganiro cyacu cyari kinaryoshye rero nuko yenda nta cupa rihari ngo umuntu aba yaganiriyeho. Noneho ni ukuvuga ngo ese nk'ubu ngubu kuri wowe ni ibihe bintu byabaye muri mwaka wa 21? Turi mu kinyejana cya 21 tugiye kurangiza. Ni ibihe bintu byabayemo bibi wakumva bitagaruka mu yindi myaka tugiye kujyamo? Rwose wabigambiriye kuza ahangaha. Ubu ngubu ndaya hariya ka santere nzamutseho haba usanga bicaye hariya kandi nta kazi bashaka bwakwira ishyamba ry'abandi bakaryahuka bakayitema cyangwa se bwakwira ziriya hene z'abandi bakaziba zirangura. Abantu bicaye ku muhanda hari abasore bafite ingufu bashatse. Ubwo wowe kuri wowe igitekerezo cyawe ni uko abantu bafite imbaraga zo gukora bajya gushaka imirimo bagakora bakareka ubunebwe. Yewe se musaza udafite hepfo na ruguru ko ntiwe kutiba aho buriya kwiba si ingeso muze si ingeso nawe usuka ngo ni ingufu. Kwiba ni ingufu? Umusaza hari abasaza ngo bamenye ubwenge basigaye bagenda bitwaje ko ari abasaza bagakora mu mifuka. Impamvu nuko afite mu mugongo afite amaguru n'amaboko ukimuka yo kwiba koko. Aya namwe bwiro indaya ziriba izana kwica ahubwo. Ako se nko ku gihe cyanyu habagaho indaya? Tata. Oya nihanganira mubyeyi. Finali. Iza tayali. Kera. Mu bwenge bwanjye no kubyibuha kwanjye. Ibishyimbo n'amasaka n'ibijumba. Umugore agasigaye ko kiri inka cyangwa ufite abakobwa bawukubura. Igihe cyagera umugore akazana amasaka akabibasira ibihumbi n'abanyamamera. Shaka ikigage nanjye nzanywe nk'uko nanjye kwa kanaka. Amafaranga 10 yarakomeye. 10 kera yarakomeye. Ariko kera ngo iyo mwarangizaga gufata icupa nta byuma zasokeye basagaho bagafata imisambi yacu bakaducuruza bagashyira ku misambi bagasika baga batanu bajya gusuka babacaniriye gucana ntubizi ntabwo tubizi. Ubundi bashaka isigaye mu isafuriya nta safuriya mu cyungo ikibumba iyo bavuga saa 10 twashize umusuru wenda tuvuge wenda amacupa 20 umugabo akayizinduye yashinkwe pe imyasi iteye nk'ibyayi mwiba mwayo arashaka amashyiga y'imigina imigina yizi iyo bihuta akaza agasuka agatsinda turazigira subiza amaboko inyuma ngo usange inkoko ziringaniye yagitera imfura kuganya kongoresi yukanyagwa yaturutse Rwamagana bayita Rusesamyuga yaturutse Gatanga yacu mukeri irusha umugenye kwera irasa n'inyana za Rubunduka ariwe reka zirare zananiwe na umukwira nkuzozo hari inyana nziza zinsonera yaturutse Rwamagana bayita Rusesamyuga yaturutse Gatanga we bayita Rutanga zananiwe asubiza amaboko inyuma ngo usange inkoko ziringaniye kongoresi yukanyagwa yishe umugabo zigenda imbere kongoresi yukanyagwa yishe umugabo n'indinganire yacu mukeri irusha umukenke kwe irasa n'inyana za Rubunduka mbijoro rirajigije rugambira ngo bumwemereze batisenga amahwi bo twatabisha igasaba shari idashaka kujya batume iyo tujye mu ariwe reka zirare zananiwe na umukwira nkuzozo hari inyana nziza zinsonera yaturutse Rwamagana bayita Rusesamyuga yaturutse Gatanga we bayita Rutanga zananiwe asubiza amaboko inyuma ngo usange inkoko ziringaniye kongoresi yukanyagwa yishe umugabo zigenda imbere kongoresi yukanyagwa yishe umugabo n'indinganire yacu mukeri irusha umukenke kwe irasa n'inyana za Rubunduka mbijoro rirajigije rugambira ngo bumwemereze batisenga amahwi bo twatabisha igasaba shari idashaka kujya batume tujye mu.